Turabahumanya. Ah, ikibazo mfite njyewe ariko ntimugifate nk'amatiku, kuko ntago biri concentré n'amatiku cyane. Gira vuba nuvuga Uretse ubusa. uretse kukivuga nkurabure rero, musa n'abanyamatiku baba muri twe, niba unayafite ntaribyo. Okay, nta Niba kibazo. n'amatiku we vuga ibikorwa byumvikana mu Kinyarwanda. Yego. Ah, Melody, uri umuhanzi nyarwanda, uri umuhanzi mwiza, uzi kwitegereza abahanzi, ukareba umuhanzi ukavuga ati: "Uyu muhanzi hari afite impano, afite talent, hari ikintu afite gifatika." Ah, ugereranyije umuntu witwa Yago, urabona talent afite, urabona wamusobanura gute mbese mu magambo make kuri passion yiwe y'ubuhanzi? Ni umunyamakuru mwiza. Navuze kuri côté y'ubuhanzi. Ni umunyamakuru mwiza. Bivuze ngo ntabwo umubonamo umuhanzi. Ni umunyamakuru mwiza. Urakoze.